twafashe twakire nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tugeze mu mwanya w'ikiganiro. Turakira ibitekerezo bine biva mu mpande zitandukanye muri iki cyumba. Mboneho kwibutsa ko ufashe mikoro ahaguruka akivuga akarasa ku ntego. Turahera kuri iki gihande cy'ahangaha, dukurikizeho kiriya cyo haruguru, hanyuma mbere yabyo ibyo bibazo hari ibintu bari bambwiye abayobozi bavuze nk'ikibazo kijyanye na internet, bakanavuga ko ngo bibadindiza mu kazi. Niba ari byo simbizi. Ariko aho twahereye twasanze akazi kadindizwa n'ibindi. Interineti ishobora kuba ari kwaguteganika nyine. Ariko reka nabyo ngira ngo minisita ujyanye n'ibya IT naduhe picture uko ibintu byifashe, tumenye ikibazo gihari cyangwa se uko bishobora kuba bizakemuka cyangwa byakemurwa. Magambo make, just to the point. Thank you Excellency. Ikibazo cyari gihari cya internet nuko mu nzego z'ibanze zitandukanye batari bafite ihagije baguraga. Ubu nta kigihari. Ubu twabasabye kuzamura. Ikibazo bafite nuko badafite budget ihagije yo kuyishurira. Hanyuma ubwo how do you resolve that? Ariko first of all technically ubundi irahari, infrastructure irahari, igera hirya mu giturage hose usibye hatari umuriro. So icya kabiri na so is it a real problem or it is your excellence? So which wewe urasaba ko uravuga ko twakora iki kugira ngo gikemuke? Excellency, ubu ngubu twafatanyije na Minaloc n'inzego zibanze zose tubereka minimum capacity bakeneye kugira ngo babashe gutanga service ku baturage. Ubu turakorana na inzego zitandukanye kugira ngo tubone uko babona budget ihagije, ariko in the meantime ibizamuwe ntibidindiza akazi ko kaba gahagaritse. Thank you sir. Ikibazo cya internet ngira ngo batinze kukivuga, ariko aho kimenyekaniye ni uko bakeneye 500 miliyoni kuri ku gihugu cyose kugira ngo bongere ku mafaranga bahabwaga. Ubundi wabonaga 1.5 billion mu gihugu cyose kugira ngo turi turahe utugari. Ubu 500 miliyoni bakeneye twababwira ko tuzaba muri iyi budget igiye kuza. Ikibazo ni uko batakivugiye bakitubwiye muri iki cyumweru. Otherwise ntabwo ari ikibazo kigoye. Igihe technical internet yaba ihari kwishyura ntabwo ari cyo kibazo. Ndagira ngo tubwire abo mu tugari ko rwose icyo kitongera kubyo gituma adakora akazi kabo. Thank you Excellency. Ko ntabwo tuza kongera ibyo byose umusaruro nawo utiyongera. Ibyo nabyo mubizirikane. Ntabwo ari ukongera gusa ibyo muvuga mukeneye ibishobotse bikagezwaho, ariko umusaruro ukaguma ari wa wundi. Ntabwo ari byo. Ibyo mubyibuke. Komeza. Rakoze. Tugiye guhera kuri iki gihande, hanyuma turakurikizaho cyo hagati.
tuze no kwakira undi umwe hariya hejuru. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Umubyeyi Inesi Chantari, nkaba ndi rushingwangerero ukorera mu Kagari ka Gasura, Umurenge wa Jomba, Akarere ka Nyabihu. Mu by'ukuri twishimiye impanuro muduhaye, kandi ni ukuri tunejejwe n'uyu mwanya mwatugeneye nk'aba rushingangerero. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twishimiye impanuro nyinshi mumaze kuduha muri aka kanya, mu kiganiro cyiza mumaze kutugezaho. Kandi mu by'ukuri nk'aba rushingwagerero turi hari hasi ku muturage, kandi ari twe twakagombye kuba umusemburo w'impinduka ku baturage. Ni ukuri twigaye mu mpanuro mwaduhaye, twasanze twaratandukiriye, hari indangagaciro nyinshi twatakaje zakagombye kuturanga nk'abayobozi, tukaba tubizeza impinduka, tukaba tugiye kuba umusemburo mu byo dukora, tukaba babandebereho mu bo dushinzwe, cyane cyane tukita ku bibazo bimwe na bimwe mwagiye mutugaragariza, harimo ibibazo bijyanye n'ubuzima bw'abaturage bwa buri munsi, cyane cyane mwatubwiye ku bijyanye no guca ubuzererezi, kurwanya igwingira ry'abana ndetse n'imirire mibi. Ibyo ni ibibazo twebwe dufite inshingano nk'abarushingwangerero, kandi nk'uko nabivuze dukomeza kwigaya ko dusa nk'aho twabirebereye kandi ari inshingano zacu. Ikindi nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twiyemeje kutareberera hariya turi, byagaragaye ko tureberera hakaba hari ibikorwa bikorwa kandi bigenda bigahindukira bikagira ingaruka ku muturage, kandi ari twebwe twakagombye kubikurikirana mbere, ndetse ibyo tudashoboye tukabitangira amakuru ku badukuriye. Turabizeza impinduka, ni ukuri mutwemereye nka nyuma y'umwaka tukazagaruka aha twazabagaragariza ko ari cyo twahindutseho. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Twakire n'undi naba nawe utanze icyizere ibisigaye reka turebe iby'abandi bazakora. Mugiye magambo make muvuga icyo mushaka kuvuga, ibintu bizunguruka ntabyo. Mugere vuba. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nitwa Hategekimana Jean Marie Vianney, ushingwangerero mu Kagari ka Kintambwe, Umurenge wa Rweru, Akarere ka Bugesera. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tunejejwe cyane n'uyu mwanya mwatugeneye, ni uw'agaciro, ni inyungu ndetse ni amateka kuri rushingwangerero. Tunejejwe rero n'impanuro mwaduhaye, kandi ni icyizere cy'uko tugiye kubahiriza ndetse no gukora inshingano zacu neza. Akagari ni urwego ruhurirweho n'inzego nyinshi zitandukanye ndetse n'abadukenera batugana benshi batandukanye, na ni urwego rugenewe abakozi babiri. Bitewe n'inshingano zitandukanye n'uko izo nzego hari igihe zikenera abakozi babiri icyarimwe, turasaba ko mwatwongerera abandi bakozi ndetse n'ibikoresho bikenewe byangombwa. Turabashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika, uburyo mwatugeneye bwo kubona inyoroshyarugendo ni iby'agaciro kuri twebwe, ariko turasaba ko ayo mahirwe yagera mu turere twose, kuko turere twose ntabwo turabasha kugerwaho n'iyo nyoroshyarugendo ariyo moto. Turashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko ibyo ngibyo bizadufasha mu nshinga ndetse na cya cyizere ko kirushaho kuba cyinshi. Mwarakoze kudutekereza. Mwarakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Fate muri wa ruhande hejuru. Mwarakoze nyakubahwa wa Repubulika, njyewe nitwa Dusenga Umuremyi Pacifique, nturuka mu Kagari ka Rutare, Umurenge wa Matyazo, Akarere n'Ingororero. Turashima ko
twagize amahirwe yo kwibutswa inshingano dusanzwemo tukaba mu by'ukuri natwe hari icyo turagenda tugakora tugahindura kugira ngo tugere ku musaruro twifuza. Njyewe rero hari ikindi kibazo gitumye mvuga na kizo cyanjye kwiga mu ishuri bita Kampala University rifite campus Nyagatare. Ubwo turiga turishyura neza turarangiza abahajemo ikibazo cya COVID kugira ngo dukore graduation ariko ubwo twari dufite bari baduhaye tuhumu. Ubwo nyuma yaho baratubwira ngo nta equivalence twemerewe guhabwa muri 2020. Ubwo ikibazo tukigeza kuri minister tumwaka audience tubonana nawe turase ku ntego adusezeranya ko equivalence amazi kumva ikibazo cyacu turi abantu bagera muri 400 amazi kumva ikibazo cyacu adusezeranya ko equivalence tuzishaka bwo ko tujya ku deposit tujya kuzisaba mu cyumweru twazibonye turadepoza turaheba ahubwo twajya turajya gukora ibizamini bamwe bagatsinda ntibajye mu kazi abandi bagera mu kazi bagasubizwayo. Ikibazo ngirango kirumvikana. Minister of Education, mu magambo make sobanura icyo kibazo twumva uko kimeze. Murakoze Your Excellency. Aba ni abanyeshuri bigiye Nyagatare muri East African University ariko barangije bavuga ko bigiye Kampala. Byakozwe nta rwego rubimenyeshejwe cyangwa rubizi. Byabaye ubwumvikane hagati ya Kampala University na East Africa University rikorera Nyagatare. Mu kugenzura dusanga bize gahunda itemewe n'iyo East Africa University ku buryo ntabwo bigeze bigera Kampala. Ariko byumvikane ko yari cross border program itarigeze imenyeshwa urwego rubishinzwe nka heke ndetse na Minisiteri y'Uburezi batari babiza ahubwo byamenyekanye nyuma ya graduation. Biza kugaragara rero ko badashobora guhabwa ikivalence za Kampala kandi barigiye Nyagatare ndetse bakigira n'ahatujuje ibyangombwa cyane ko abenshi bize iby'uburezi. Ibyangombwa niba mwarakoze investigation bigakorwa neza kagaragaza ibyo ari byo agakurikizaho bishingiye aho ibyemezo bigomba gufatwa. Mufata ibyo byemezo mugasobanurira abo bireba mukababwira icyo bagomba gukora cyangwa gukurikiza bikarangiriraho. Ntabwo byahora rudaca bizagenda bigaruka biterwa n'ukuntu mwabikurikiranye ukuntu mwabisobanuye n'ibyemezo mwafashe twese tukabimenya nabo bakabimenya. Nibyo nyakuba perezida naho ubwo ejo bazongera nimba ndahandi nagiye Nyagatare bongera kigarura icyo kibazo niba ndi Huye bakizane ibintu bigeraho bigarukira. Mujye mufata ibyemezo bishingiye ku kuri bisobanurwe birangiriraho. Nyakuba perezida wa Repubulika byarakozwe byaranasobanuwe ndetse nta nubwo batereranywe kuko twabahuje n'izindi universities zikorera mu Rwanda zitanga ibyo bavuga ko bize hakorwa isesengura banangererwa amasomo yongereyo ku buryo abemeye gusubiramo barabikoze. Ubwo biba birangiye uwabibajije yabyumvise ngo birangiriro. Murakoze nyakubahwa perezida wa Repubulika kandi nawe abikeneye twakomeza kumufasha ku buryo aziga akarangiza. Nibyo inshingano zanyu ni gukomeza gufasha abantu ntabwo zivaho mukomeze mubafasha. Thank you His Excellence. Reka twakire ibindi bibazo bibiri aho iki gihande nahara hejuru. Murakoze nyakubahwa perezida wa Repubulika. Ndabashimiye cyane ku mwanya mumpaye. Nitwa Karinda Jean de Dieu, ndi rushingwangerero w'akagari ka Yabaraya, umurenge wa Masaka, akarere ka Kicukiro, birumvikana ni mu mujyi wa Kigali. Nyakubahwa perezida wa Repubulika, turashima cyane ko mwadushyiriyeho uburyo bwa master plan mu mujyi wa Kigali, ubu abaturage bakaba bubaka mu buryo busobanutse.
ariko haracyagaragaramo imbogamizi nshobora kuba nsangiye na bagenzi banjye nyakubahwa Perezida wa Repubulika aho hari hamwe hagaragara ko muri sisteme bigaragara ko abaturage bakubaka inzu ziciriritse ariko abaturage bajya kwaka ibyangombwa byo kubaka ntibabihabwe kubera ko nta bikorwa remezo birimo nyakubahwa Perezida wa Repubulika icyo twasabaga nuko uburyo bwa physical plan cyane cyane mu mujyi wa Kigali bwakwihutishwa bityo abaturage bakajya bubaka mu buryo bworoshye ndabashimiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika ikibazo sinzi niba njye nyumva meya wacyumvise ni iki ni ikibazo kinabwo numvise neza imiterere yacyo urakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika ikibazo Karinda yarabajije uko kimeze mu gushyira mu bikorwa igishushanyo mbona cy'umujyi wa Kigali tugira igishushanyo noneho kiri detail cy'imiturire twita physical plan aho dukorana na komite z'abaturage tugaca imihanda ndetse n'ibindi bikorwa remezo nzira z'amazi n'amashanyarazi aho bagomba kubaka icyo abaturage batugaragarije nuko mu nkengero z'umujyi ahantu hakiri hitwa mu mujyi ariko hakirimo ibyaro bigaragara ko tutarageza ibyo bikorwa remezo ugasanga hari igihe bifuje guhita bubaka ariko ibyo bikorwa remezo bitarahagera icyo twatekereje twakora byihuse nko muri izo muri ibyo bice bikirimo icyaro nuko twabegereza ama centers ari mu bice bitandukanye kugira ngo bakorerwe ibyo bishushanyo mbonera kuri izo centers aho kugira ngo umuntu umwe hirya no hino abe yatura yenda mu buryo buri scattered ni ikibazo batugaragarije mu nteko z'abaturage zitandukanye ndetse ariko no kugira ngo twihutishe izo physical plans n'ahandi hatandukanye dukoranye n'iyo komite z'abaturage turimo tunatekereza gukora uko twigeze gukora kera na reserve force yajyaga idufasha tukayihuza na komite z'abaturage bikihuta ariko hari aho byeze kugira barayihagarika muri make nyakubahwa Perezida wa Repubulika icyo kibazo kuko ni cyo uko yakisobanuye kiganje cyane mu nkengero z'umujyi ahakiri ibyaro igisubizo rero twari dufite ni ukugira ngo tubahurize ku ma centers dushobore kubegereza ibyo bikorwa remezo aho bishoboka ariko n'ahandi aho umujyi ugenda wagukira dukore izo physical plans bashobore gutura murakoze kandi birako bisobanutse ikindi muri aba baryo hasi ufite igitekerezo nimba yatinze reka twakiriwe aha ngaha murakoze amazina yanjye murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika amazina yanjye nitwa Aline Mutimukeye naturutse mu karere ka Muhanga mu murenge wa Rugenda bari nkaba ndi rushingo ngerero mu kagari ka Nsanga mu itorero tuvuyemo twatojwe cyangwa se twihaye inshingano y'uko tugiye kurandura ibibazo bibangamiye imibereho myiza y'abaturage aho mu nama mwaduhaga hadakwiye kugaragara abana b'inzererezi ndetse n'abana bafite imirire mibi nta gisobanuro tubifitiye ahangaha kuba ibyo bintu tutabica ngo birangire ariko nk'abarushingo ngerero turi hano cyane cyane by'umwihariko bakorera mu ntara dufite ikibazo natwe kibangamiye imibereho myiza yacu kijyanye n'imishahara ikiri hasi aha mutwemerere tugaragaze uburemere cyangwa se uburemere bw'icyo kibazo urebye average y'umushahara wa rushingo ngerero wo mu ntara ni 180,000 hanyuma bakuru bacu b'i Kigali ni 300,000 bityo rero ugereranyije n'inshingano twebwe dusabwa harimo inshingano ikomeye y'uko urushingo ngerero agomba kubana n'abayobora akaba mu ifasi ibi bituma rushingo ngerero agira ingwe ebyiri urugo rw'umuryango we n'urugo rwo ku kazi kandi akaba agomba kuba mu nzu ihesheje urwego akorera agaciro ni hahandi usanga turimo turabwira abanyarwanda ngo nimuze tubatuza heza tukabavana mu mazu mabi adahesha umunyarwanda agaciro
bityo rero urushingwangeriro wareba bwa bushobozi bw'umushahara 180,000 kuba mu nzu nziza ihesha urwego agaciro gutunga umuryango wawe kwitunga aho utuye kugira ngo ugire indangagaciro y'ubuyobozi hakazamo ibintu bisa nko gusobanya mutwemere rero nanone tugaragaza indi mbogamizi ya kabiri aho rushingwangeriro agomba kuba nkore neza abandebereho dufite imiryango dufite abana bagomba kwiga nkuko aribo bazaba abayobozi b'u Rwanda b'ejo hazaza kubarihirira amashuri ukurikije umushahara biratugoye tukaba twifuza yuko mubyeyi wacu twagize amahirwe muradutumira twumva turaruhutse turavuga ngo iki kibazo twari tumaranye iminsi turaza kukibonera igisubizo kuri uyu munsi nkaba rero nasoza mvuga ngo hari umurongo wari uri muri bibiri uvuga ngo nkuko abagaragwa amaso yabo bayihanga shebuja barushingwangeriro turi hano amaso tuyabahanze ho murakoze nyakubahwa igisubizo cyaboneka uyu munsi ni uko ibyo byakwigwa abantu bakareba uko babikemura ntabwo natanga igisubizo cyuzuye hano muri aka kanya ariko icyo navuga ni uko ikibazo kizigwa tugashakira uburyo byo birumvikana ibyo bisumbanya abo mu mujyi bakabona hafi inshuro enye z'ibyabo mu turere mu tugari babona iby'abantu twashaka uko tubishyira ku murongo ibyo nta ariko biraterwa n'ibintu byinshi ariko nyirango reka tuzabona umwanya ababishinzwe babitwigire guverinoma ibifateho icyemezo murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika mubitwemereye twafata ibindi bibazo bine bine cyangwa bikeyeho hanyuma tura reka twakire kimwe hano cya kabiri hariya icya gatatu aha ngaha hagati n'icya kane uriya wanyu turasa ku ntego kandi murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika mukaba n'umutoza w'ikirenga twebwe barushingwangeriro tunejejwe no kuba turi imbere yanyu kandi impanuro mwaduhaye twiteguye kuba umusemburo no guhinduka ku nama nziza mwagiye muduha rero nyakubahwa perezida wa repubulika nitwa Ngendahimana Bernard ndushingwangeriro watorejwe mu isibo y'ubunyarwanda nkaba nkorera mu karere ka Burera mu kagari ka Gatare umurenge wa Ruhundu bagenzi banjye bari bamaze kuvuga zimwe mu mbogamizi zituma akazi katagenda neza ariko nyakubahwa perezida wa repubulika iyo urebye ibibazo turimo byo kurwanya ibibazo bibangamiye abaturage birimo human security ukareba akagari k'uyu munsi aho gakorera nyakubahwa perezida wa repubulika hari utugari dukodesha hari n'utugari ubona koko tutaberanye n'icyerekezo turimo iyo ufashe akarere kubatse uyu munsi ko gateye n'akagari kubatse uyu munsi kandi ariho hatangirwa serivisi z'ibanze nyakubahwa perezida wa repubulika ubona bisobanye twifuza ko utugari twakwihutishwa mu gusanwa natwo tukubakwa muri iki cyerekezo turimo nyakubahwa perezida wa repubulika ikindi kibazo nagira ngo uduhagarariye yari yakivuzeho ni ikintu kijyanye na sitati no kureba uburyo habaho sitati yihariye inzego z'ibanze by'umwihariko akagari nk'uko byari byavuzwe dukora amanywa nijoro rimwe na rimwe niyo ugiriye ibibazo mu masaha y'ijoro bakubaza uwagutumye muri iryo joro kuko uba utabyemerewe barakubwira se wagiyeyo nta mvura ufite wagiyeyo nkande ibibazo ugirirayo urabyirengera nyakubahwa perezida wa repubulika
twifuza ko hashirwa stati yihariye itugenga nyakubahwa Perezida wa Repubulika murakoze twumva kabiri hari hejuru Prime Minister gisubize cyo murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika ngira ngo ndasubize icyo nsubije n'ama n'icyo yise mugenzo yise inyoroshya rugendo ngira ngo ni moto barimo guhabwa muri iyi minsi kuri icyo cyasati hariye ntabwo arabozi tugari gusanagira ngo mbabwire ko leta isanzwe ibizi bikurikirana n'abantu bakora ariko kuba n'inshinga twakora mu nijoro bitewe n'icyozo kibaye inzu nibe muturagihe bagowe amagaro barakagari ukajya gutabara ibyo ro bireba ari umuzi w'umurenge nawe arabikora nawe ni kimwe ndetse na bameyazi nabo niko bakora bakora amanywa nijoro bibaye ngombwa akaba ishuri risenyutse cyangwa ikiza kibaye arimo yarabyuka cyangwa se umuzi w'umurenge cyangwa umuzi w'akagari ntago biri bireba abanyobozi tugari gusa nkurangira njye mbabwira uko birimo kwigwa muri rusange uburyo abagira ibibazo nyuma y'ibyitwa amasaha y'akazi nyuma ya saa kumi n'imwe bari mu nzego zanze ikibazo cyajya kigwa neza kigahabwa n'umuti icyo twatangiye kubitekerezaho ubwo bizareba bose ari gavana ari meya ari abakorana na meya ari abayobozi b'umurenge kugera ku kagari nagira ngo mbabwire ko kirimo kwigwaho iki nashaka kuvuga ku bijyanye na n'inyoroshya rugendo mwavuze ya moto mushaka ko zahabwa bose nabyo nagira ngo mbabwire ko irimo kwigwa uburyo zizakoreshwa neza ntabwo dushaka za moto izi kabi yawe mu rugo bakubwira kujyana ku kazi kavuti ntazava ku kazi yaramaze gusaza ngahomba dushobora no kuzagera kuri ngo duhindura moto ya operasiyo ikoreshwa n'abakora ku kagari bose aho kuba iy'umuntu ku giti cye ariko twabwira ko mu gihe gito zizagera kuri bose kugira ngo akazi korohe ikindi mwasabye bijyanye n'abakozi bagera kuri batatu nabyo nk'uko umukuru w'igihugu yababwiye birimo kwigwa bizagera n'ibyo nyine bindi by'umushahara mwifuzaga ariko icyo ngira ngo mbabwire n'uko leta ibarebera kandi kuri cyane ibibazo byose mwabaje muri rusange byinshi leta isanzwe ikurikirana tubizeza ko tubasaba ko mukora akazi neza ariko nabyo mwasabye ko twabwira ko birimo kwigwa bizabonerwa igisubizo murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika nitwa Claudine Nyiramana naturutse Minister wa local government afite icyo ashaka kuvuga ku kinyubako murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika hari ikibazo babajije kijyanye n'inyubako z'utugari aha ndagira ngo babwire ko twiyemeje ko muri imyaka ibiri iri imbere inyubako z'utugari zose tuzirangiza kuzubaka ku buryo guhera muri budget turi gukora uyu mwaka twashyizemo amafaranga yo kubaka igice cya mbere tukazongeranya n'amafaranga ya own revenues ava mu turere ku buryo myaka ibiri iri imbere twihaye gahunda ko tuzatwara birangije abagavana zitwara byumvikanye abameya zitwara byumvikanye ku buryo ndumva umushonje muhishiwe tuzabitunganya murakoze murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika nitwa Claudine Nyiramana ntorezwa mu mbanza bigwi za Gisagara mu ntara y'Amajyepfo ni ikibazo cy'amatsiko mfite kuri mwebwe nyakubahwa Perezida wa Repubulika ariko nagira ngo mbanze mbashimire kandi mbikuye ku mutima yataba mwebwe ukurikije amateka y'igihugu cyacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika ntabwo tuba tukiriho ntekereza ko tutaba tunibukwa rwose abantu bari hano bantize amashyi tubashimye twajyaga twicara rero jye najyaga nicara nagira amahirwe yo kujya kuri twita cyangwa kuri no gutega amatwi radiyo nkumva ngo habayeho kabineti naje gusanga nyakubahwa Perezida wa Repubulika adukunda bidasanzwe jye nafashe nabifashe nk'aho yari kabineti yacu nawe rwose twongere tumushimire ngana ku kibazo cyanjye rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika iyo umuntu ashubije amaso inyuma cyangwa se akagira ibyo yibuka ku mateka yaranze igihugu cyacu usanga inzira mwaciyemo ari inzira ndende inzira ikomeye inzira umuntu wese atabasha kumva na ubwenge bwacu ntabwo buyishyikira rero ikibazo njyewe mfite
hari abo mwabanye muri iriya nzira nyine nta kwirirwa nsubiramo twese turayumva tubabwirwaho byinshi nyakubahwa perezida wa repubulika bamwe batambuka bava mu mubiri mubareba abandi amaguru aracika mubareba ariko mwebwe ntago mwigeze mucika intege ntimwigeze mucika intege ntimwigeze musubira inyuma nkibaza ntariko uwo muhate cyangwa se izo mbaraga mbese mwazikomoye kuki kuko iyo umuntu ashubije ubwenge inyuma asanga hari abantu benshi hari abize amashuri bakaminuza hari abavukiye mu miryango inakomeye cyane nyakubahwa perezida wa repubulika ariko na n'isaha nta muntu n'umwe nge nari bwumve wabasha kugira ibyo agerageza mu byo mukora nge numva nibaza ariko ibyo bintu mwabikuye kuki n'ubu ngubu ibicantege birahari ukurikije inzira mwaciyemo na n'ubu biracyari nyakubahwa perezida wa repubulika iyo dukurikije ibyo tureba n'amaso yacu ariko ntimutsimbuka rwose uwo muhate twagira ngo mutuvungurireho dufite siroga ivuga yuko ari mwebwe soko tuvomaho natwe tugende tubigire akabando twicumba murakoze murakabaha imana ibahe umugisha mu magambo make bituruka ku kugerageza mujye mugerageza murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika mubitwemereye twasoza kamaze mere kuri ibyo yarongo reka dusoze hari ibintu nka bibiri cyangwa bitatu nibagiye kugira icyo mvugaho ni bibiri ubundi cya gatatu ni ikiyongereye hanyuma ibintu bijyanye n'isuku isuku kuri twe ku gihugu hose twabigize intego kandi isuku burya igomba kuba isuku muri buri kintu cyose ariko kamvuge isuku kuri twe no ku gihugu cyacu no mu mago yacu no mu mijyi yacu mu minsi mezi imyaka ubona hari uko bigabanuka umurego twari dufite hari aho niba mumaze kuruha niba ari niba mugira ko mwikundira ibidafite isuku akaba ari byo musubiramo muvuga ko ababatwaye mu isuku ari uko barushya icyo kintu mugisubireho abayobozi mwebwe b'utugari n'abandi bayobozi bose baba bari ku nzego zo hejuru zariza hasi ndashaka ko dusubira ku kintu cy'isuku yanze bikunze isuku isuku aho ngenda hose n'icyo urabibona ubona hari guteshuka no gutezuka kuri iyo ntego ndashaka ko byumvikana ko bikwiye gusubira bikaba uko twari twabigennye iyo ntego igakomeza local government minister n'abandi nzego zose icyo no muri bya bindi muhera abantu amanota mugira mute ndashaka kiraza kuba mu bya mbere mugomba guheraho yaba ku bantu yaba ku bintu yaba mu bidukikije hirya no hino mu buzima bwacu icyo ndashaka ko gisubira uko cyari kimeze bikihuta mu mujyi hano ndibwira ko meya n'abandi bagufasha mu byumva bitaza kuduteranya bikaza kongera kuzamura ikibazo kandi ibyo byari by'isuku ibindi na ikibazo kinini numvise nacyo musuzume murebe cyagiye kivuka mu bintu by'amarondo iby'irondo byavuzwe ariko arabagiye
avuga ko nabyo bisa naho bidakora neza cyangwa bitari proper organized. Nabyo nabyo mwabisuzuma. Ikindi kiyongereho ni ikibazo kitaremereye cyane ubundi ni umuntu yakivuga no mu buryo bw'ibiganiro ariko tukagiha uburemere gikwiye. Ikibazo cy'ururimi njya mbivugaho rimwe na rimwe ariko hano numvise abayobozi b'utugari batameze nabi ikinyarwanda bo baracyumva. Ariko mudufashe natwe kucyumva. Ariko ngira ngo hari abafite ikibazo cy'urwo rurimi ariko badashaka no gufashwa ngira ngo cyangwa bumva batabikeneye ariko turaza kubafasha guhora tubibibutsa. Sinzi niba mujya mwumva hose ariko hari ibintu bibiri. Ururimi rwose hari abantu bageraho bagahindura ururimi kubera ko hari ibyahanze biriho bijyanye no kuba bijyanye na arts no kuba artistic no kuba babyita iki. Hari indimi bivugira gusa zijyanye n'uko bishakiye ni abasitari ku rugero rwacu bakarugoreka bijyanye n'icyo bashaka kugeraho. Ibyo biremewe rimwe ngira ngo niko nkeka. Mu ndimi zose n'icyongereza hari icyongereza cy'ubundi bwoko abantu bivugisha kubera ko ariko babishatse bitereye mu buzima bwabo cyangwa wenda no mu gifaransa nuko simbizi nabo hari abakivuga uko bishakiye bijyanye. Mugerageze nkaba twebwe abayobozi barenze ab'utugari twiga ikinyarwanda sinzi niba ujya mwumva abantu no kuvuga no kwandika bakaba ngo ntago kibaho NTAGO ntago ari ikinyarwanda. Ubwo ndabivugira ko ari n'abanyandikira amabaruha ku bindi bibazo nkasangamo ibyo bintu ntago ni ntabwo ni ikintu cyoroshye ntabwo ari ntabwo NTABGOOBWO kimwe muri ibyo. Alright, ushaka kuvuga ntago ubwo ni ikibazo cyawe kirakureba. Hari ikindi cyaje bavuga ngo namuhereje tuvuge ushatse kuvuga ikinyarwanda uzi ko abantu batangaga inka uvuze ntabwo wavuga ngo yampereje inka niyampaye inka so niyampaye namuhaye ntabwo ari namuhereje
guhereza ni ikindi kibazo guhereza nk'ibyo mu kiriziya cyangwa cyangwa it's the act of guhereza is limited ntabwo umuntu aguhaye ikintu yampaye namuhaye ikina ntabwo bivuga ngo yampereje iki ntabwo ibyo murabyumva cyangwa amanama nta manama abaho ni inama zishobora kuba nyinshi zikabanye ariko ni inama ntakitwa hari akazi ni akazi kenshi cyangwa gake ntabwo tubutuzi icyo ni icyo mwahimbye nacyo nta tuzi nimukavuga tuzi hanyuma amashyi nk'ayo mwahoze ntabwo ari amashyi ni amashyi kuko rimwe hari ubwo ugiye ubikoresha nk'ibyo utabyitayeho utera ikibazo kuko ushobora kuvuga ngo gushyira no gushyira iyo uvuze gushyira is to get finished ushobora kumara abantu gushyira there is SHASHYA gushyira niba ushaka kuvuga ikinyarwanda menya gutandukanya gushyira no gushyira you don't want to get finished so hari amashyi rero hari amashyi nta mashyi abaho then hari ikindi ngira ngo abindimi ndagira ngo abaminisitiri ushinzwe bya karica umuco ari we minisitiri w'ubumwe nabwo dufashe hari amagambo abiri uko akwiriye gukoreshwa hari gusoza and what else kurangiza so which is which ubu hasigaye hari ururimi rwo ibintu byose ni ugusoza so ariko yashoje ibintu byose byo gusoza bigeraho gusoza ni ijambo ubwaryo rifite icyo rivuze no ku hari irindi jambo numvise risigaye rikoreshwa kenshi ntigeze numva mu kinyarwanda nagerageje gukurikirana buhoro buhoro ntabwo nzi ikinyarwanda cyinshi cyane nanjye ariko kubera ko bifitemo inyungu kukimenya ndagerageza ikintu bavuga ngo numvise babikoresha hano no mu nama z'ubushize ngo ibintu byimbitse kwimbika ntabwo ari ikinyarwanda ni ururimi rw'abaturanyi ntabwo ari byimbitse igomba kuba ari igihimbano cyaturutse ahandi ntabwo mu kinyarwanda bavuga kwimbika wazadufasha mukagira uburyo mujya ariko ubundi nta porogaramu yabaga ku maradiyo cyangwa kuri televisheni zigisha ikinyarwanda
abangiza ikinyarwanda babarushije imbaraga babivanaho kugira ngo dukomeze twivugire ibyo dushatse. Minisitiri w'ubumwe babitubwiraho mu make, muri make. Murakoze Your Excellency. Ibyo muvuga nibyo ikinyarwanda kigenda gitakaza ireme. Hari amagambo nk'uko mwari mutanzeho urugero kwimbika, ubundi bavuga no gucukumbura. Bakunze kubikoresha nko kubushakashatsi ngo ubushakashatsi bwimbitse kuko ryatugiyemo, nyamara si byo, ni ubushakashatsi bucukumbuye. Turaza rero kureba uburyo tuhahozeho, uburyo bwo kukigisha bati ntibavuga bavuga, uburyo abana bakura bazi inyito nyayo n'itariyo. Turaza kongera kureba uburyo bwo kubigarura kugira ngo ikinyarwanda koko kigende kiba umuco, kuko burya iyo ururimi rupfuye biragora kugira ngo n'igihugu gishobore kugira inkingi zacyo. Ikindi ni uko usanga hari n'uburyo busanzwe buriho mu mashuri ariko tudakoresha. Tumaze iminsi tubitekerezaho, nko ku wa gatatu nyuma ya saa sita amashuri ya kaminuza yawugeneye ibiganiro bitandukanye. Turiho turahera uburyo ku wa gatatu nyuma ya saa sita niho twabiharira ibiganiro, ariko n'aya masomo ajyanye n'umuco n'ikinyarwanda nayo akaba yajyamo kugira ngo ahabwe umwanya. Murakoze kuba Perezida wa Repubulika. Hanyuma ibisigaye bindi ni ku ruhande rwacu kugerageza gushyiramo ingufu cyangwa ubushake no kugira ngo tunabimenye natwe, naho ubundi n'ibintu nibyo rwose. No mu nzego z'imirimo nabyo tubigire akamenyero, kuko hari inzego zimwe umuntu ajyamo iyo utavuga icyongereza biragorana. Usanga abaturage bakunze kubigaragaza nacyo nk'ikibazo, naho tukwiye kuhakosora ururimi rwacu tukaruhesha agaciro, iz'amahanga nazo kandi tukaziga neza. Kubera nabwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika musanga nazo iz'amahanga, iyo dusomye inyandiko zimwe na zimwe ubonamo ibibazo. Ni ngombwa rero yuko duhera no ku rwacu ariko n'iz'amahanga nazo tukaziga neza. Ni ibibazo byinshi cyane ariko tugerageze. Mwakoze, muzagira akazi keza.